Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Nitwa Yakabumbye Etienne, nkaba ndi pastori umukuru w'itorero muri paruwasi ya Rundoyi, ikorera umurimo w'Imana mu karere ka Rutsiro, mu ntara y'Uburengerazuba, mu murenge wa Ruhango. Nkaba mfite umufasha nkajyana n'abana batandatu, kandi ndashima Imana ikomeje kuturinda. Izina ryayo rihabwe icyubahiro. Hamwe n'ibyo rero, uyu munsi wa none yumvisemo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 19 umurongo wa 16. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo igice cya 19 umurongo wa 16. Turasoma mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo nuko umuntu azahwari aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkore cyiza ki kugira ngo mpabwe ubugingo buhoraho. Amen. Uyu munsi wa none intego mfite iravuga ngo ni cyiza ki twakora kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho, cyangwa ni iki twakora kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Ijambo ry'Imana turarisomye ngo nuko umuntu azahwari aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkore cyiza ki kugira ngo mpabwe ubugingo buhoraho. Ntarinjira mu busobanuro bw'iri jambo, ndagira mbanze nsenga Imana kugira ngo bishoboka Imana ibe hafi yanjye kubw'imbabazi zayo, mbashe kubona icyo nabwira abanteze amatwi, kuko njye ubwanjye ntacyo navuga ngo gifashe abanyumva, ariko Imana ibaye mu ruhande rwanjye, imitima y'abantu yahembuka ikamenya n'icyo Imana ishakaho. Dusenga Imana. Imana data twese oraho, ndagushimye mu izina rya Yesu. Uri Imana itegeka bikaba kandi ivuga bigakomera. Iri jambo nsomye ngusabye imbaraga kugira mbashe kurisobanura uko ushaka, ubwenge buguturutse bumbonekemo, umwuka wawe wera anshorere kugira ngo bishoboka imitima y'abantu bashe guhembuka. Ngusabye imbaraga, ngusabye kandi ko wabone kuri gushyirwa hejuru, nge nkaboneka no gucishwa bugufi. Cyo kibi cyawe wani nanjye kuva ntangiye kugeza nsoje mbone uko kwawe. Senze nizeye mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo dukomeze n'iri jambo rifite intego ivuga ngo ni iki twakora kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Dusomye ijambo riratubwiye ngo nuko umuntu azahwari. Umuntu twese turi abantu. Nuko umuntu azahwari aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkore cyiza ki kugira ngo mpabwe ubugingo buhoraho. Mwene data, nawe uri umuntu nibyo, ujya wegera Imana usenga, ariko usijya wumva ufite cyifuzo ki. Ese njyewe njya numva cyifuzo kigwanira mu mutima wanjye, cyangwa se cyifuzo gifite imbaraga mu mutima wanjye ari ikihe? Uyu muntu waje aho Yesu ari yagize icyifuzo cyiza, burya habaho n'ibyifuzo bibi. Ijambo ry'Imana ritubwira ko habaho no kwifuza kubi, kandi koko birumvikana. Yesu yaravuze mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Mariko igice cya 7 umurongo wa 21 na 22, avuga ijambo rikomeye. Aravuga ati, kuko mu mitima y'abantu havamo guheheta, ndetse havamo imigambi mibi, guheheta, gusambana, kwiba, kwica, kwifuza kubi. Aho niho nshaka ko wumva kwifuza kubi. Uriya we yagize icyifuzo cyiza, aravuga ati, niki nakora kugira ngo mpabwe ubugingo buhoraho. Ariko Yesu agaragaza ko burya mu mitima y'abantu habamo no kwifuza kubi. Iyo umuntu atabaye maso, muri yo habamo kwifuza kubi. Mbere y'uko iri jambo narisobanura, ndashaka kubanza kubabwira ko dufite imihamagaro itandukanye. Nubwo twahamagawe n'Imana imwe, ariko imihamagaro iratandukanye. Niyo mpamvu mubona musurwa n'abantu bakaza babaganiriza mu buryo butandukanye. Habaho n'ujya kuganiriza abantu akabanza agategura akareba aho yandika, ku buryo aho yanditse aramutse ahabuze kubona icyo avuga byamutera ikibazo, cyangwa se byamubana ikibazo. Ariko hakabaho n'uvuga ijambo ry'Imana uko ashobojwe, agasoma umurongo umwe muri Bibiliya akawusobanuraho nawe uko ashobojwe. Bityo rero aho bose ni abakozi b'Imana. Hakabaho n'uganiriza abantu akora hirya no hino, undi agahagarara hamwe,
kandi bose nibaramuka bagenze neza bagakora uko Imana ishaka bazabasha kubona ingororano. Ku ruhande rwanjye rero ntatinze ku mihamagaro y'abandi, iyo mpagaze imbere y'abantu ntabwo umwanya munini cyane wo kubahanga amaso, nubwo ncishamo nkareba uko bakurikira, ariko umwanya munini ntabwo wo kubahanga amaso, kandi si uko ntareba, ahubwo ni ya mihamagaro mbabwiye itandukanye. Iyo maze kumva ijambo ry'intego umwuka w'Imana yishyize ku mutima, ndarisoma. Nyuma yo kurisoma hagasigara umurimo muri nge wo gusenga Imana, nyigisha inama. Ntese Mana kugira ngo abantu barusheho gufashwa, iri jambo ndarisobanura nte? Cyagiye ndi kugisha Uwiteka inama nibwo nambombetse amaso. Ni nabwo ushobora kumva mvuze ngo dusoma ntarambuye Bibiliya. Ibyo ntibigutangaze, ku Mana byose birashoboka, gusa ni Imana yabyishakiye, nta ruhare nabigizemo, ni ubushake bw'Imana ihamagara, kandi kuva ari Imana yabyishakiye icyubahiro ni icyayo. Amena. Rero nkomeze n'ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye rivuga ngo niki twakora kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Maze wa musore, Bibiliya ivuga ko uyu muntu wasanze Yesu ngo yari umusore w'umutunzi, ngo nuko umuntu azahari ngo aramubaza ati mwigisha mwiza, nkore cyiza ki kugira ngo mpabwe ubugingo buhoraho? Maze kubwira ijambo ngo habaho kwifuza kwiza, hakabaho no kwifuza kubi. Uyu muntu we yagize kwifuza kwiza kuko yifuje kumenya icyo yakora kugira ngo ahabwe ubugingo buhoraho. Ariko Yesu yavuze ko habaho no kwifuza kubi. Uku kwifuza kubi rero niko tumaze gusoma hariya muri Mariko igice cya 7 umurongo wa 21 na 22, aho Yesu yavuze ati kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta, gusambana. Ageze ku murongo wa 22 ati kwiba, kwica, kwifuza kubi. Ntabwo uwo murongo nkurangije kubera ko ijambo ngendereye ari ijambo ryitwa ngo kwifuza kubi. Kwifuza kubi. Imana idufashe cyane. Wambaza utese kwifuza kubi kumeze gute? Ukwifuza kubi ndashaka kugusobanuraho. Ukwifuza kubi harimo kwifuza ko mwene se atabaho, harimo kwifuza ibyo utaruhiye. Buryo uko n'ukwifuza kubi. Umuntu wifuza ko mugenzi we apfa waba afite kwifuza kubi. Umuntu wifuza ko mugenzi we afungirwa ubusa aba afite kwifuza kubi. Umuntu wifuza ko mugenzi we bamukura ku kazi arenganye aba afite kwifuza kubi. Umuntu wifuza ko ubukwe bwa mugenzi we bupfa, ko umukobwa wa kanaka wasabwe atashyingirwa, uko n'ukwifuza kubi. Niho benshi bahimba ibi bashakira abandi byabicisha. Bene data, kwifuza kubi turasabwa kukwirinda. Uko kwifuza kubi Bibiliya ivuga ko guhumanya. Imana idufashe cyane. Maze Yesu agaragaza ko mu mitima y'abantu guhabamo imigambi mibi, guheheta, gusambana. Agera ahavuga ati kwiba, kwica, kwifuza kubi. Ndagira ngo nawe unteze amatwi, ukwifuza ufite aho n'ukwifuza kwiza cyangwa n'ukwifuza kubi. Niba ari ukwifuza kubi rero umenye ko iherezo ryawe atari ryiza, kubera ko ibyo wifuriza abandi nawe nibyo bizakubaho. Kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo uko wagenje niko uzagenzwa. Niko umuhanuzi Obadiya yavuze mu gice cya 1 umurongo wa 15, aravuga ati uko wagenje niko uzagenzwa. Byumvikana niba wifuriza abandi amahoro nawe uzabona amahoro, ariko nifuza kwifuza kubi, kwifuriza abandi kutabaho, nawe umenye ngo ibyo wifuriza abandi nawe nibyo bizakubaho. Wibuke ibyo Hamani yifurije Moridekayi, wibuke ko ibyo byamubayeho. Uko wifuza rero umenye ngo ibyo wifuza ko abandi babona nawe nibyo uzabona. Imana iguhe kunyumva neza. Wirinde kwifuza kubi rero, gira kwifuza kwiza. Ifuze kumenya icyo wakora kugira ngo uhabwe ubugingo buhoraho. None se kubera icyo uri muntu yifuje kumenya icyo yakora ngo ahabwe ubugingo buhoraho? Ndagira ngo nkurikire neza cyane. Kubera iki? Yararebye asanga uyu mubiri twambaye amaherezo uzabora. Nubwo wenda wagubwa neza none, umenye ngo ejo uzaba utakiriho. Ariyo mpamvu Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 6 umurongo wa 12 arabwira ati noneho
ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo irarikira. Bigaragara ngo imibiri izapfa nubwo irarikira, imibiri igakunda inzoga ikararikira inzoga, imibiri ikararikira ubusambanyi, ariko iyi mibiri dutuyemo izapfa. Nyamara Pawulo atanga inama ati noneho, iryo jambo ngo noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo irarikira. Mbese unteze amatwi wibuke ko uyu mubiri wambaye, umubiri nambaye, twibuke ko iyi mibiri twambaye izapfa, twe kumvira irari ryayo, ahubwo tumenye ngo mbese niki twakora ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Bigaragara ngo uriya muntu yaje kumenya ko nubwo wenda uyu munsi yaba ariho, amenya ko ejo azaba atakiriho. Arareba ati nubwo nabona ibyo kurya bihagije, nubwo wenda nabona imyambaro ihagije, amafaranga ahagije, ejo nzaba ntakiriho, byose byibagirane. Nuko arareba ati niki nakora ubwo bimeze bityo ngahabwe ubugingo buhoraho. None se bene data, twakora iki kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho? Rero ngo mbabwire icyo twakora. Dusome ijambo ry'Imana turebe icyakorwa kugira ngo tubashe guhabwa ubugingo buhoraho. Mu gitabo cy'Imigani igice ni cya 14 umurongo wa 27 handitswe iri jambo ngo kubaha Uwiteka ni isoko y'ubugingo, ngo bigatuma abantu batandukana n'imitego y'urupfu. Kubaha Uwiteka ni isoko y'ubugingo. Mu yindi mvugo, washaka ubugingo yakubaha Uwiteka. Ntabwo ubugingo waboneshwa n'idini urisengeramo, ntabwo waboneshwa na ndakuramutsa Mariya, ntiwaboneshwa na ndakuramutsa Mariya nyinshi, ntiwaboneshwa na Yesu ashimwe nyinshi, ntabwo waboneshwa nuko usenga ku munsi runaka, ntiwaboneshwa n'icyumweru cyangwa isabato. Nyamara kubaha Uwiteka ni isoko y'ubugingo, ngo bituma abantu batandukana n'imitego y'urupfu. N'uyu munsi wa none ndibanda ku ijambo ryitwa kubaha Uwiteka, kubera ko kubaha Uwiteka ari isoko y'ubugingo. Mu gitabo cy'Imigani igice ni cya 19 umurongo wa 23 handitswe iri jambo ngo kubaha Uwiteka gutera ubugingo, ngo umwubashye azahora haze, ngo ntazagerwaho n'ibibi. Haleluya! Kubaha Uwiteka gutera ubugingo. Niba wifuza ubugingo buhoraho, inzira yo kubona ubugingo buhoraho ni kubaha Uwiteka. Nteze amatwi mwene data, ngo kubaha Uwiteka gutera ubugingo, umwubashye azahora haze kandi ntazagerwaho n'ibibi. Ndagira ngo ntege amatwi, Imana ishimwe, kuko nituramuka twubashye Uwiteka tuba twahisemo neza, ko tuba duhisemo inzira y'ubugingo buhoraho. Umwanditsi w'igitabo cya Zaburi ya 19 umurongo wa 9 n'uwa 10 ndetse n'uwa 11, icyakora muri Bibiliya za kino gihe ni umurongo wa 10 kugeza kwa 12. Zaburi ya 19 umurongo wa 9 kugeza kwa 11, ni umurongo wa 10 kugeza kwa 12 muri Bibiliya za kino gihe. Handitswe iri jambo ngo kubaha Uwiteka ni kwiza, guhora Uwiteka ryose. Amateka y'Uwiteka n'ay'ukuri n'ayo gukiranuka rwose. Maze umurongo wa 10 mwiza cyane, ngo bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu, naho yaba izahabu nziza nyinshi, ngo biryoherera kuruta ubuki n'umushongi w'inyagutonyanga. Maze ageze ku murongo wa 11 ari wo wa 12 muri Bibiliya za kino gihe, aravuga ati kandi nibyo bihana umugaragu wawe, ngo kubyitondera harimo ingororano ikomeye. Haleluya! Niyo mpamvu dukwiye kwifuza kubaha Uwiteka. Nuko maze abageze kuri umurongo wa 10 aravuga ati ari wa 9 nyine, ati kubaha Uwiteka ni kwiza, guhora Uwiteka ryose. Amategeko y'Uwiteka n'ay'ukuri n'ayo gukiranuka rwose. Akurikizaho iri jambo ngo bikwiriye kwifuzwa. Kubaha Uwiteka gukwiriye kwifuzwa, bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu naho yaba izahabu nziza nyinshi. Abarageze hepfo ati biryoherera kuruta ubuki. Kubaha Uwiteka kuraryoha, ati biryohera kuruta ubuki n'umushongi w'inyagutonyanga. Wa murongo wa 11 abaravuga ati kandi nibyo bihana umugaragu wawe, ati kubyitondera harimo ingororano ikomeye. Kubaha Uwiteka harimo ingororano ikomeye. Imana ishimwe cyane. Ingororano ikomeye iboneka mu kubaha Uwiteka
ni iyihe? Kuko intego yacu ni iyi ngo niki twakora kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Mu gitabo cy'Imigani igice cya 22 umurongo wa 4 handitswe iri jambo ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka ingororano ye n'icyubahiro. Ingororano ye ni ubukire ndetse n'icyubahiro n'ubugingo. Uwicisha bugufi akubaha Uwiteka ingororano ye ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Ubugingo rero tubuheshwa no kubaha Imana. Kubaha Uwiteka ni isoko y'ubugingo. Ndizera ko unteze amatwi baza gatese nakora iki ngo mpabwe ubugingo buhoraho. Wenda nawe icyo cyifuzo agifite, ariko igisubizo ni iki ngiki: niba ushaka ubugingo buhoraho ubaha Uwiteka. Nta kindi wakora ngo ubashe kubona ubugingo buhoraho. Nuko nsubiye muri Zaburi ya 19 Dawidi ati kubaha Uwiteka ni kwiza. Bakundwa bene data, kubaha Uwiteka ni kwiza. Ageze ku murongo wa 10 ati bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu, bikwiriye kwifuzwa kuruta amafaranga, bikwiriye kwifuzwa kuruta ubutunzi buryo butandukanye, kuruta amasambu. Kubaha Uwiteka bikwiriye kwifuzwa kuruta amatungo, kuruta imyambaro. Kubaha Uwiteka, haleluya, kubaha Uwiteka bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu, naho yaba izahabu nziza nyinshi. Maze ageze ku murongo wa 11 ari wa 12 ijambo ryiza cyane ati kandi nibyo bihana umugaragu wawe, ati kubyitondera harimo ingororano ikomeye. Mbese ni nkaho yavuze ati kubaha Uwiteka niko gutuma ntakora ibyaha, ati nibyo bihana umugaragu wawe. Mbega ni nkavuze ati nanjye mba narabaye nk'abandi, ahubwo hari ikintu kinkebura kingarura cyitwa kubaha Uwiteka. Kandi byumvikana ngo guhanura ntikwabuza ukora ibyaha kubikora, guhanura ntikwabuza usambana gusambana, kwiba ntikwa cyangwa kuvuga mu ndimi nyinshi ntikwabuza uwiba kwiba. Nyamara kubaha Uwiteka ngo niko gushobora guhana umukozi w'Imana kugatuma atifata uko yishakiye. Kubaha Imana kwatuma umuntu ariko ibyaha. Kuko dusomye mu gitabo cy'Imigani igice cya 16 umurongo n'uwa 6 tuhabona ibanga riri mu kubaha Uwiteka. Kuko ntabwo ntindaza kuvuga ijambo kubaha Uwiteka ryo ntindaho, kubera ko twasanze kubaha Uwiteka ari isoko y'ubugingo, kandi tukaba dukeneye kumenya icyo twakora kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Imigani igice cya 16 umurongo wa 6 handitswe iri jambo ngo imbabazi n'ukuri nibyo bitwikira gukiranirwa, ngo kandi kubaha Uwiteka niko gutuma abantu bareka ibibi. Haleluya, kubaha Uwiteka niko gutuma abantu bareka ibibi. Ntabwo ari impano dufite zatuma tureka ibibi, si uko warara mu butayu, si uko wasengera mu mazi, aho wasengera hose ntibyatuma ureka ibibi. Nyamara kubaha Uwiteka ngo niko gutuma abantu bareka ibibi, niko gutuma abasambanyi bari ku busambanyi, abajura bakareka kwiba, niko gutuma abicanyi bahinduka bakava mu bwicanyi bakaba abana b'Imana. Kubaha Uwiteka niko gutuma abantu bareka ibibi. Imana iguye kunyumva neza. Hari igihe nigeze gusoma mu gitabo cy'Igifaransa, cyo gitabo ngisomamo muri za 78. Mbega ndimo ngenda ngana kuba umusore mfite imyaka igera muri 17 nza gusoma muri icyo gitabo cy'Igifaransa, kuko nubwo ntagize amahirwe yo kwiga amashuri asanzwe, ariko nagize amahirwe yo kwigishwa n'Imana. Iby'Imana yakunze kumenya ndabimenya, iby'Imana yakunze kumenya by'Igifaransa ndabimenya, byakunze kumenya mu Cyongereza ndabimenya, ni mu zindi ndimi zitandukanye ntarondoye, ariko byose bikorera icyo ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Maze nza gusoma muri icyo gitabo cy'Igifaransa, nza kugera kuri titre ivuga ngo Dieu nous voit. Mu Gifaransa Dieu nous voit bisobanura ngo Imana iratubona cyangwa se Imana iratureba. Nza gusoma mbona umuhungu wagendanye na mushiki we ngo bafite umugambi wo kwiba, maze ngo mu gihe bagendaga mu mutima wa mushiki we
hakaba mwirijwi ngo Dieu nous voit, ngo Imana iratubona. Maze wa mukobwa uko agenda ngo bari kujya kwiba, ijwi rigakomanga umutima we ngo Imana iratureba. Nuko ngo baje kugera mu rutoki, ngo bageze mu nsina cyangwa bageze mu rutoki rw'umuntu, ngo harimo igitoki cyahiye. Maze wa musore ngo aracyurira agiye kumanura imineke, maze ngo agiye kumanyura imineke, mushiki we ngo aramuhamagara, ngo aramubwira ijambo mu gifaransa ati mon frère Dieu nous voit, ati musaza wanjye Imana iri kutureba. Maze ngo amubwiye atyo, wa muhungu nawe umutima uramukomanga, arururuka atamanyuye ya mineke. Ariko we ngo yibwira ko Imana yabikureba muri urwo rutoki gusa, ko hari ahandi bajya kwibitareba. Bene data, ntaho Imana itabona. Yesu nadufashe cyane. Hari abantu bagerageza kwigengesera bari mu rusengero, bakigengesera bari kumwe n'abakozi b'Imana, ngo batamenya ko bakora ibyaha. Ariko Imana ireba hose, aho waba uri hose biri kukureba. Umenye ko ntaho wakwihisha ngo Imana ye kukubona. Nuko wa muhungu ngo aramubwira ati ngwino nkwereke aho tujya. Yibwiraga ko hari aho itareba, ngo yinjira mu nzu y'umuturanyi. Bamaze kwinjiramo, nuko ngo hejuru ku rusenge rwo muri iyo nzu ngo hari ubunyobwa. Ubwo bunyobwa rero arurira ngo agiye kumanura ngo babwibe. Mushiki we ngo arongera aramuhamagara ati mon frère Dieu nous voit, ati musaza wanjye Imana iri kutureba. Amubwira ijambo ati mon frère Dieu nous voit, nous ne le voyons pas, mais Dieu nous voit. Ngo twebwe ntayo tureba, ngo ariko Imana iri kutureba. Imana idufashe cyane ba Kristo bene data, twibuke ko Imana irebera hose icyarimwe. Nuko bityo iri jwi rye riba mu mitima yacu. Bigaragara ngo mu mutima wanjye habaye mwirijwi, nkamenya n'umugore wanjye ntabwo ari kundeba, ariko Imana iri kundeba. Bigaragara ngo ntawe ukamenya uti umugabo wanjye ntari kundeba, ariko Imana iri kundeba. Ukamenya uti pastor ntabwo ambona, ariko Imana irambona. Ufite amatwi yumva yumve. Bigaragara ngo ntawatinyuka gusambana, mu mutima hari mwirijwi ngo Imana iri kundeba. Ntawatinyuka kwiba, mu mutima hari mwirijwi ngo Imana iri kundeba. Ntawatinyuka gushinja mugenzi w'ibinyoma, mu mutima hari mwirijwi ngo Imana irambona. Ufite amatwi yumva yumve. Bene data munteze amatwi, ngo kubaha Uwiteka niko gutuma abantu bareka ibibi. Yo mu muntu hajemo ngo iki ngikoze Imana yababara kubera kubaha Imana, iki ngikoze Imana yambona ite. Icyo gihe bigaragara ngo wabonye icyo bita siri ya ushindi mu Giswahili. Icyo bita siri ya ushindi bisobanura ibanga ryo kunesha mu Giswahili. Bigaragara ngo rero yo mu mutima hajemo ngo iki ngikoze Imana yababara, yagira agahinda. Aho niho Yosefu yatinye gusambana na nyirabuja kubera kubaha Imana, kandi yari afite umubiri nk'uw'abandi. Ariko arareba ati mbese nabasha nte gukora icyaha gikomeye gitya ngacumura ku Mana? Burya nta kindi cyamuteye kudasambana, nuko yubashye Uwiteka. Ufite amatwi yumva yumve. Mbese Imana ikubona ite mwene data? Irakubona ite mushiki wanjye unteze amatwi? Kwishaka ko umenya ko icyo wakora ugahabwa ubugingo buhoraho ari ukubaha Uwiteka. Nizere ko unteze amatwi. Ndibuka nagiye muyerekwa hari ku itariki 22 z'ukwezi kwa 8 muri 1997. Cyo gihe hari kwa gatanu njya muyerekwa. Muri iryo yerekwa nza kubona mbona inzu nziza cyane, inzu nziza. Ubwo nayibonaga nuko mbona nyirayo nawe ari muri iyo nzu, ndamwitegereza. Ariko ubwo namwitegerezaga mbona abantu bamugiriye ishyari, baramuteye n'imipanga n'ibihiri n'amafuni. Ya nzu barayigota, bamwe iburyo abandi ibumoso, abandi imbere abandi inyuma. Maze inzu bamaze kwigota batangira kwihondagura na ya mafuni. Barayihondagura, mbega barikubita amafuni bashaka kuyisenya. Barayikubita, inzu ntiyahirima. Barahondagura, inzu ntiyahirima. Icyakora nkabonera aho ngukaho utunonko, ariko inzu ntihirime. Barahondagura, numva nangize ikibazo. Muri iryo yerekwa nza kwibaza ntariko se iyi nzu igihe bayihondaguriye kubera iki itahirimye? Ngize icyo kibazo, numva ijwi ry'Imana irampamagaye rirambwira ati ese ntabwo uzi impamvu iriya nzu itahirimye? Ngo niba ukeneye kumenya impamvu iriya nzu itahirimye, ngo usome igitabo cya Zaburi
ya 34 umurongo wa 7. Usome Zaburi ya 34 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 9. Muri Bibiliya za kino gihe ni uguhera ku murongo wa 8 kugeza ku wa 10. Ijambo narikurikiranye numva akamaro ko kubaha Uwiteka. Zaburi ya 34 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9 muri Bibiliya za kera, umurongo wa 8 kugeza ku wa 10 handitswe iri jambo ngo marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Nimusogongere mumenye yuko Uwiteka agira neza, hahirwa umuhungiraho. Mwubaha Uwiteka mwabera bemwe, kuko abamwubaha batagira icyo bakena. Haleluya. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha. Ntabwo ari kugota idini, sayo kugota abadivantisi umunsi wa 7, sayo kugota abapanekote, abagatolika, ababatista n'abandi. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Maze uriya murongo wa 8 ngo nimusogongere mumenye yuko Uwiteka agira neza, hahirwa umuhungiraho. Murongo wa 9 ngo mwubaha Uwiteka mwabera bemwe, kuko abamwubaha batagira icyo bakena. Imana igushoboze kunyumva neza. Mbese unteza amatwi, urashaka kurindwa n'Imana, ubaha Uwiteka. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Imana igushoboze kunyumva neza. Wenda ufite ikibazo, uribaza uti nakora iki ngo ntabarwe, nagenza nteguze ingorane nzivemo. Urimo wibaza utese niyahure, tese impunge, ese nge mu kindi gihugu. Mwene data, niba ukeneye gutabarwa, ubaha Uwiteka akwereke kujya neza kwe, akwereke ko nta kimunanira. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Imana ishimwe cyane. Bisobanuye nguriya muntu impamvu impamvu itahirimye, impamvu Satani yamugiriye ishyari, Imana igahindura imigambi ya Satani, nuko nyiririya nzu ngo yubahaga Uwiteka. Nuko Satani amugabaho igitero. Uwiteka nawe ati uyu muntu aranyubaha, nawe abambisha amahema yo kumugota. Haleluya. Aho ni abantu bajya bibaza ati ese batese kanaka aracyariho, ko twari tuzi ko kashobotse, ese kuki batamwishe, kuki bitagenze gutya? Naho marayika w'Uwiteka abambishije amahema, imigambi ya Satani arayubika, umuntu arazubika, imigambi ya Satani arayigamburuza. Ariko biraterwa n'iki? Nuko uyu muntu yubaha Uwiteka. Nibwo abantu bigira agatsiko ari 10 bati mureke kanaka tumukubiteho ibuye rishyushye, tumukubiteho urusyo, tuvuye ko yakoze atya, nta kuntu bataramwica. Umwe ati ngewe nzavuga ntya, undi ati nanjye nzavuga gutya, undi ati nawe uzahita uvuga gutya, yewe ibi nabikira azagenda akire. Nuko Uwiteka nawe ati ndi mu ruhande rwe, kuko aranyubaha. Nawe akamugotesha amahema, akabamba amahema yo kumugota, akamurinda imigambi ya Satani gapfuba. Nizera ko munteza amatwi. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Amena. Yaba wubahaga Uwiteka ngo urebe ngo arakwereka kujya neza kwe. Nizere ko unteza amatwi. Urashaka ubugingo buhoraho, ubaha Imana. Urashaka kurindwa, ubaha Uwiteka. Icyakora mbabwiye ko nabonaga utunonko duke duhongoka kuri iyo nzu. Bishaka kuvuga iki rero? Bishaka kuvuga ngo iyo Satani yatugabyeho ibitero, ntabwo habura igihomba mu byo dutunze, ariko Uwiteka ntabwo yemera ko inzu ihirima. Imana ishimwe cyane. Biragaragara iyo yakugabyeho igitero ukaba wubaha Uwiteka, ntihabura ibihomba. Bigaragara ngo ntiwabura ibihomba mu byo wari utunze kubera icyo gitero cya Satani, ariko guhongoka kutunonko. Ariko Imana ishora byose iti ni koko inzira hongokaho ibinonko, ariko ntabwo irahirima. Imana ishimwe cyane, ntabwo irahirima. Abantu bazatangara babonye uko kw'Imana kukugose, bibaza bati byagenze gute, ko twari tuzi ko kanaka atazongera kwegura umutwe. Ariko niba wubaha Uwiteka, abantu bazatangazwa no kubona kujya neza kw'Imana kuko uriho. Nizere ko unteza amatwi.
Imana igushoboze kubaha Uwiteka, nanjye nshoboze kubaha Uwiteka. Muri Zaburi ya 25 umurongo wa 12 na 13 handitswe iri jambo ngo ninde wubaha Uwiteka, ninde. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ijambo ry'Imana bivuze ngo ninde mu Panekote, ninde mu Gatolika, ninde mu Batisita, ninde mu Divantisi umunsi wa 7. Oya, idini ry'Imana ishaka wubaha Uwiteka, ishaka Uwiteka, ashaka bamwubaha. Nuko Uwiteka arabaza mu ijambo rye ati ninde wubaha Uwiteka ngo azamwigisha inzira akwiriye guhitamo. Ninde wubaha Uwiteka? Ikizamini duhawe nuko ubaha Uwiteka. Ninde wubaha Uwiteka? Azamwigisha inzira akwiriye guhitamo. Umurongo wa 13 ngo umutima we uzaba mu mahoro ngo kandi n'urubyaro rwe ruzaragwa isi. Uyu muntu wubaha Imana afite umugisha ngo umutima uzaba mu mahoro ngo n'urubyaro rwe ruzaragwa isi. Umurongo wa 14 uravuga ngo ibihishwe by'Uwiteka bishurirwa mwubaha, azabereka isezerano rye. Hari icyo Imana yagusezeranije, ubaha Uwiteka azagisohoza. Hari icyo Imana yakuvuzeho, ubaha Uwiteka azasohoza icyo yakuvuzeho. Ngo ninde wubaha Uwiteka ngo azamwigisha inzira akwiriye guhitamo. Umutima uzaba mu mahoro n'urubyaro rwe ruzaragwa isi. Maze wa murongo wa 14 ngo ibihishwe by'Uwiteka bihishurirwa mwubaha. Uribaza uko uzaba hejo hazaza, uribaza mbese imbere yanjye hameze hate? Ibihishwe by'Uwiteka bihishurirwa abamwubaha, azabereka isezerano rye. Birumvikana hari Imana dusezeranije, ariko Imana izakiduha ari uko tuyubashye. Mukanya rero ndatanga ubusobanuro, Imana tuzayubaha dute? Nuko nimara gutanga ubusobanuro ubundi turangize, maze ndangize nsenga Imana, dusaba Imana kuyubaha, ko dusanze nta kindi twakora kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho uretse kuyubaha. Kubaha Uwiteka ni isoko y'ubugingo, kandi twabwe ngo bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu nziza, naho yaba kuruta izahabu, naho yaba izahabu nziza nyinshi, bikwiriye kwifuzwa kuruta ubuki. Ufite amatwi yumva yumve. Haleluya. Jambo rikomeye cyane. Nagiye mwiyerekwa ku itariki 13, hari kuri 13 z'ukwezi kwa 8 2004. Cyo gihe akaba ari kuwa 5, ijwi ry'Imana ringeraho rirambwira riti, icyo gihe nabonye mpagaze imbere y'abantu benshi barenze nk'ibihumbi 10. Maze ubwo nari mpagaze imbere y'abantu benshi barenze nk'ibihumbi 10 turi hanze hantu h'umurambi, bari imbere yanjye ndimo mbaganiriza ijambo ry'Imana. Numva ijwi ry'Imana irampamagaye rirambwira riti, abo bantu babwire ngo umuntu wese uzagambirira kumpesha icyubahiro, nanjye mfite umugambi wo kumurinda. Haleluya. Umuntu wese uzagambirira kumpesha icyubahiro, amen, na yaba yoroheje yabakomeye, umukene cyangwa umukire, umuzungu cyangwa umwirabura, uzagambirira guhesha Imana icyubahiro, ntagambire gutukisha Imana, ntagambire gusambana, ntagambire kwiba, ntagambire kwica, ntagambire gucisha mugenzi w'igihanga, ntagambire gushinja mwene si binyoma, akagambira guhesha Imana icyubahiro, ngo Imana nayo ifite umugambi wo kumurinda. Imana ishimwe ku banteze amatwi. Iryo jambo raryumvise neza, ngo babwire ngo umuntu wese uzagambirira kumpesha icyubahiro. Ntabwo Imana ireba idini, ntabwo Imana ireba ubwoko, ntabwo ireba amashuri wize, hireba ngo ntiwize. Icyo ishaka ni umugambi ukuri mu mutima, ni ubugambire guhesha Imana icyubahiro. Ugira amahirwe iyo usomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Imigani, igice ni cya 19 umurongo wa 21, usanga handitswe iri jambo ngo mu mutima w'umuntu habamwe imigambi myinshi. Mu mutima w'umuntu habamwe imigambi myinshi, ngo ariko inama y'Uwiteka niyihoraho. Mu mutima w'umuntu habamwe imigambi myinshi. Inama turi guhabwa n'Imana nuko tugambira guhesha Imana icyubahiro, ntitugambire gukora ibyaha. Ngo mu mutima w'umuntu habamwe imigambi myinshi, ngo ariko inama y'Uwiteka niyihoraho. None inama izahoraho duhawe n'Imana nuko imigambi yacu ibiyo guhesha Imana icyubahiro, ntibiyo gutukisha Imana, ntibiyo gusebesha izina ryayo, ntibiyo gusebesha itorero turimo, ntibiyo kwandagaza amakorari turirimbamo,
inama zacu cyangwa se imigambi yacu ikaba iyo guhesha Imana icyubahiro. Ni iki Imana ishaka bene data mu nteze amatwi? Mbese ahari ubwo butumwa bukugezeho nuko umwanditsi imigani ati mu mutima w'umuntu habamwe imigambi myinshi. Mbese mu mutima harimo migambi iki? Ugambiriye gukora iki mwene data? Mushiki wanyu nteze amatwi, ugambiriye iki muri wowe? Aho ntugambiriye kwishingira ugasebesha korari uririmbamo, aho ntugambiriye gusambana ugasebesha itorero, aho ntugambiriye kubeshyira mwene so ukatuma izina ry'Imana ritukwa. Ese mwene data mugabo nteze amatwi, mu mutima harimo migambi iki? Aho ntugambiriye kuzana umugore wa kabiri ugasebesha izina ry'Imana ishobora byose. Ufite mugambi iki? Wowe nteze amatwi wa mubyeyi we, umugambi ufite n'uwuhe? Soma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'imigani gice cya 14 umurongo wa 22. Aho ntiwabona ugambiriye gusubira ku nzoga ugasinda kandi wari warabyihanye. Aho ntiwabugambiriye kuroga. Mwene data ufite mugambi iki? Ko twasomye ijambo ry'Imana ko habaho kwifuza kubi. Uyu munsi wa none twaba tugomba kureka kwifuza kubi tukagera kwifuza kwiza, kwifuza ibyo twakora ngo tuhabwe ubugingo buhoraho. Kandi ukawagambirira no gukora icyatuma mwene so agira agaciro, kuko niwifuriza mwene se agaciro nawe uzagahabwa. Niwifuriza mwene se umugisha nawe uzawuhabwa, ariko niwifuriza mwene se umuvumo nawe uzabona umuvumo. Nkuko twabibonye nguko wagenje niko uzagenzwa. Kandi ufite amatwi yumve. Mu gitabo cy'imigani gice cya 14 umurongo wa 22 handitswe iri jambo ngo mbese abagambirira ibibi ntibaba bayobye, ngo ariko abagambirira ibyiza bazabona imbabazi n'umurava. Mbese abagambirira ibibi ntibaba bayobye, ariko abagambirira ibyiza bazabona imbabazi n'umurava. Haleluya! Abagambirira ibyiza bazabona imbabazi n'umurava. Cyo ni ijambo ugomba kwitaho cyane. Abagambirira ibyiza aribo bagambiriye guhesha Imana icyubahiro, aribo bagambiriye gukora ibyatuma izina ry'Imana rishyirwa hejuru, aho bazabona imbabazi n'umurava. N'iryo jambo raryumvise neza ngo mbese abagambirira ibibi ntibaba bayobye, ariko abagambirira ibyiza bazabona imbabazi n'umurava. Amena. Iryo jambo risomye muri Bibiliya y'Igiswahili usanga rivuga ngo je hawakosi wao wazao mabaya bali fadhili na kweli zina wao wazao mema. Ugasanga birasobanuye ngo mbese abagambirira ntibabayobye, ngo ariko imbabazi n'ukuri bifitwe n'abagambirira ibyiza. Imbabazi n'ukuri bifitwe n'abatekereza ibyiza. Imana igushoboze gutekereza ibyiza, kugambirira ibyiza. Haleluya! Iryo jambo ryumvise ute? Ngo mbese mu Giswahili ngo je hawakosi wao wazao mabaya bali fadhili na kweli zina wao wazao mema. Ndugu mpendwa, kama unahitaji fadhili na kweli kutoka kwa Mungu, yafaa uwe na mawazo mema, usiwaze mabaya bali waze mawazo mema kwa kumtukuza Bwana, ili Bwana apewe heshima kwa ajili yako na wewe atakubariki. Asante kwa sababu unanisikia. Iryo jambo raryumvise neza. Mbese abagambira ibibi ntibaba bayobye, byiza bazabona imbabazi n'umurava. Bibiliya y'Icyongereza kabivuga neza ngo do they not go astray who devise evil, but mercy and the truth belong to those who devise good. Nuko iri jambo ugasanga yavuze ngo niyo ugasanga do no ugasanga iyo jambo mbega rirasobanuye ngo mbese abagambira ibibi do they not go astray who devise evil, but mercy and the truth belong to those who devise good. Ugasanga yasobanuye mbese abagambira ibibi ntibayobye, ngo ariko imbabazi n'ukuri ngo nibyo cyangwa se byagenewe ngo nibyo abagambirira ibyiza. Ngo mercy and the truth belong to those who devise good. Imbabazi n'ukuri nibyo abagambirira ibyiza bigenewe abagambirira ibyiza. Bene data mu nteze amatwi, uyu munsi wa none Imana idushoboze kugira imigambi mizima, kugambirira ibyiza byahesha Imana icyubahiro, bityo nayo iturinde. Ubwo iryo yereka warikurikiranye neza ngo umuntu wese ugambire guhesha Imana icyubahiro nayo ifite umugambi wo kumurinda. Ibyo Uwiteka azaturinda arabizi.
bene data tumenye ko bwakeye, ntabwo tumenye uko burira, tukamenya uko bwije, ntitumenya ngo buracya gute. Nyamara Imana ireba aho twe tutareba, iti iki gihe n'iki bizaba bimeze gutya, ariko abagambiriye kumpesha icyubahiro nzabarinda. Nk'uko yabwiye Nowa iti iherezo ry'abafite umubiri wose rije mu maso yanjye. Icyo gihe Nowa ntabwo yari azi ko abantu bagiye gupfa, ariko Uwiteka aramusanga ati iherezo ry'abafite umubiri bose rije mu maso yanjye. Ati iherezo ry'ibifite umubiri byose rije mu maso yanjye, ati kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo. Iherezo ry'abafite umubiri bose rije mu maso yanjye, kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo. Dore nzabarimburana n'isi. Ibi iramubwiye, ariko imucira kanzu. Imucira kanzu ikizamurokora. Irambwira iti wowe dore ikizagukiza ni iki? Wowe wibariza inkuge mu giti cyitwa gofero, ugabanyemo ibyumba, uyihomushisha imbere n'inyuma, uyibaza utya uburebure bw'umurambararo bw'iyo nkuge, wewe mikono 300, ubugari bwayo wewe mikono 50, uburebure bw'igihagararo bw'iyo nkuge wewe mikono 30. Imuciriye kanzu. Bigaragara ngo icyo gihe yararebye isanga nubwo isi yuzuye urugomo, ariko isanga Nowa we urugomo rutamubazwaho, rutamubonekamo, isanga we arayubaha. Imucira kanzu. Niko bimeze rero. Imana ireba ejo hazaza, ikareba ikigiye gukorwa, ngiye gukora iki kintu bigiye kugenda gutya, ariko abazarokoka, abo nzabera umurengezi, nabagambire kumpesha icyubahiro. Haleluya. Natwe ngiye inkuge yacu guhesha Imana icyubahiro, kugambira ibyanezeza Imana, gukora ibihesha Imana icyubahiro. Iyo niyo nkuge yacu muri iki gihe. Niwubaho Uwiteka uzabugira amahirwe, ko dusomye ijambo ngo marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Nuko ndizera ko unyumvise. None ahari Uwiteka tuzamwubaha dute kugira ngo ntange ubusobanuro bw'icyo twakora, Imana igahabwa icyubahiro. Nubikora kandi nawe uzawugira amahirwe, nanjye nimbikora nzabangira amahirwe, ku Imana izandinda nawe izakurinda. Imana yubahishwa n'iki? Niki nakora ngo Imana ihabwe icyubahiro? Ko tubwiye ngo ugambiriye guhesha Imana icyubahiro, nayo ifite umugambi wo kumurinda. Haleluya. Imana yubahishwa n'iki? Ese wakora iki ngo Imana yubahwe? Niki nakora ngo ihabwe icyubahiro? Harabusanga ngo bazi ko ngo umuntu ngo aramutse ngo arambuye ukuboko ngo Imana ngo yabibonye icyubahiro. Hari nabazi ko bapfukamye ngo kwaba ari ukubaha Imana. Hari nabazi ko wenda umuntu asenze akajya arahamagara Imana akayivuga utuzina runaka, ngo yego papayi mwiza, yego papayi, ngo Imana mbese ngo ibonye icyubahiro. Abandi bati buriya abantu bazi ko Imana yitwa Yehova nibo bayubaha. Reka da, kuvuga Imana ko ari Yehova cyangwa ko ari Uwiteka siko kuyubaha. Hari icyo ugomba gukora Imana ikabona guhabwa icyubahiro. Ntabwo uzi ko Yesu yavuze ati muri Luka igice cya 6 umurongo wa 46, ntabwo uzi ko Yesu yabajije ati mumpamagara iki muti databuja? Ati mumpamagarira iki muti databuja databuja? Nyamara ntimukora ibyo mvuga. Bene data, kwita Imana shobuja siko kuyubaha, kuyita izina runaka siko kuyubaha, gupfukama ati nciye bugufi siko kubaha Imana. Hari icyo ugomba gukora Imana igahabwa icyubahiro. Niki rero wakora? Niki nakora ngo Imana ibashe guhabwa icyubahiro? Imana idufashe cyane. Njya nkunda kubwira abantu ntiburya habaho kumva, hakabaho no gusobanukirwa. Hari ryo jambo mu Gifaransa bita écouter et comprendre, kumva no gusobanukirwa. Kusikia na kufahamu mu Giswahili, to hear and to understand. Kumva no gusobanukirwa mu Cyongereza. Iri jambo abaheburayo cyangwa se Abisirayeli mu Giheburayo bita lishimoa velehavine. Iryo jambo kumva no gusobanukirwa burya birasaba ko wumva ariko ugasobanukirwa. None Imana tuzayubaha dute? Tuzayihesha icyubahiro dukoze iki? Nicyo ngira ngo turebe, nimara kukivuga ubundi dusenga Imana. Ijambo ry'Imana uryite uri agaciro, ko nuramukurishyize mu bikorwa uzabugira amahirwe. Ikintu gihesha Imana icyubahiro nabonye mu byanditswe byera, ikintu gihesha Imana icyubahiro cya mbere ni ukwera imbuto.
iyo kwera imbuto kubuze ntabwo Imana ishobora kubona icyubahiro. Ariyo mpamvu Yohana umubatiza yabatizaga abantu muri Yorodani, yabatirizaga abantu muri Yorodani, yamara kubabatiza akababwira ijambo rikomeye ati nuko mwera imbuto zikwiriye abihannye. Burya yagiraga ngo baheshe Imana icyubahiro, nuko mwera imbuto zikwiriye abihannye. Matayo gice cya 3 umurongo wa 8. Nuko kubera iki yababwiraga cyo ati nuko mwera imbuto zikwiriye abihannye? Nukubera iki yagiraga ngo abakristo batandukane n'abapagani. Nta handi tubonera itandukaniro hagati y'umukristo n'umupagani, si ku idini asengeramo, ahubwo ni ku mbuto yera. Ariyo mpamvu Yesu yavuze muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 20, aravuga ati nuko muzabamenyera ku mbuto zabo, nta handi tuzabamenyera uretse ku mbuto zabo. Imana idufashe cyane. Yohana igice cya 15 umurongo wa 8. Niba ushidikanya ko kwera imbuto guhesha Imana icyubahiro, soma Yohana ubutumwa bwiza igice cya 15 umurongo wa 8. Urasanga handitswe iri jambo ryavuzwe na Yesu, aho Yesu yavuze ati ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Ibyo nibyo byubahisha Data, cyubahisha Imana. Nta kindi cyahesha Imana icyubahiro uretse kwera imbuto. Ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Iryo jambo ryumvise ute mwene data? Yesu agaragaza ikizubahisha se ari we Data wa twese, ati nuko mwera imbuto nyinshi. Ntiyavuga ati nuko muri aba Pentecote, nuko muri aba Adventiste umunsi wa 7, nuko muri aba Gatolika. Oya, nuko mwera imbuto nyinshi. Biblia ya Kiswahili kabivuga neza ngo hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile muzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Yani kusema kwamba sisi sote tukizaa matunda Bwana atapewa utukufu. Baba wetu wa mbinguni atapewa utukufu kwa ajili ya matunda yetu, si kwa ajili ya dhehebu, bali kwa ajili ni kwa ajili ya matunda yetu. Tusipozaa matunda hakuna utukufu kwa Bwana. Nafikira kwamba mnanifuata. Ili jambo ngo hivyo hutukuzwa Baba yangu, ngo kubw'ibyo Data arubahwa kwa vile muzavyo sana. Yo mwezi imbuto cyane, nanyi mutakuwa wanafunzi wangu. Tuzaba abigishwa ba Yesu kubera kwera imbuto. Tuzaba abigishwa ba Yesu nyakuri kubera kwera imbuto. Ntabwo tuzaba abigishwa ba Yesu kubera amadini dusengeramo. Abigishwa ba Yesu nabera imbuto. Kandi ufite amatwi yumve. Imana igushoboze kunyumva. Iri jambo riha agaciro ryo kwera imbuto. Nta handi uzatandukana n'abapagani, nuko wera imbuto. Amen. Jambo nyine bira y'Icyongereza ivuga ngo by this my Father is glorified that you bear much fruit, so you will be my disciples. Iryo jambo ngo kubw'ibyo Data arubahwa, Data ashyirwa hejuru iyo tweze imbuto nyinshi. Bakundwa bene Data, nizere ko munyumvise. None tuzera imbuto dute? Burya umugabo n'umugore bari kumvikana, nta rwaserera hagati yabo, umwe aha agaciro undi agaciro, umwe aha agaciro mugenzi undi agaciro mugenzi we. Icyo gihe izina ry'Imana rishyirwa hejuru. Cyajya abaturanyi baravuga ati cyakora kanaka n'umudamu we n'umugore we niwo barokore twabonye kuva bashakana, nta urabwira undi nabi, ntiwakumva hari intonganya zababayemo. Ibyo bihesha Imana icyubahiro. Ariko yavuze ati burya nta tandukaniro ry'abakristo n'abapagani. None se ko kanaka kwava ngo arakijijwe, ntabwo mwumva induri hora mu rugo rwe? Ese buriya bataniye n'abapagani? Ibyo bitukisha Imana. Muze twera imbuto zikwiriye abihannye, maze b'Imana yacu ihabwa icyubahiro. Iyo bavuze bati yewe kwa kanaka bagwa neza nibo ba mbere, yo bakira abashyitsi, Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Bati rwose nukuri ntacyo wababurana bagifite. Ibyo bihesha Imana icyubahiro. Nyamara bavuze ati yewe nabonye byose ari kimwe, kwa kanaka niyo wenda kuva mu mwuka, ntibaguha n'amazi yo kunywa, kandi nyamara ngo nabarokore da. Urase barokotse iki? Uramenye utazatuma Imana itukwa ku bwawe. Imana igushoboze kwera imbuto zikwiriye abihannye. Uhirimbanire kugira ubuntu ngo bashe kunezeza Imana. Ko dusoma mu gitabo cyangwa se mu rwandiko rwandikiye Abaheburayo igice cya 13 umurongo wa 16,
haratubwira ngo kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe, kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe, kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Nizere ko munteze amatwi wasoma mu gitabo cya Zaburi ya 37 umurongo wa 21 ugasanga handitswe ijambo ngo umunyabyaha aragurizwa ntiyishyure, ariko umukiranutsi agira ubuntu agatanga. Umukiranutsi agira ubuntu agatanga, nyamara ngo umunyabyaha aragurizwa ntiyishyure. Burya no kwambura bitukisha Imana. Umunyabyaha aragurizwa ntiyishyure, nyamara y'abantu bavuze ati burya kwa kanaka n'inyanga mugayo urabaguriza bakakwishyura, yo icyo gihe bihesha Imana icyubahiro. Ibyo bituma Imana ishyirwa hejuru. Uramenye rero utaba umwambuzi uri umukristo, utaba umwambuzi witwa ngo uri umuntu w'Imana, bigasebesha izina ry'Imana witirirwa. Hirimbanira kuba inyanga mugayo, uwakugurije umwishyure, uhesha Imana icyubahiro. Witeka gufashe kumva ibyo nkubwiye. Nizere ko munteze amatwi ngiye kurangiza, maze dusenga Imana idushoboze kuyubaha, bityo bitume nako tuzaboneka mu bazahabwa ubugingo buhoraho. Igitabo cy'Imigani igice cya 8 umurongo wa 13 ndayo mpasome nyuma ndabwira indi jambo rya nyuma maze dusenga Imana. Igitabo cy'Imigani igice cya 8 umurongo wa 12 n'uwa 13. Ku wa 12 handitswe ijambo ngo njyewe bwenge nagize umurava aho ubuturo bwanjye, ati mfite ubwenge bwo kugenzura. Ageze ku murongo wa 13 ati kubaha Uwiteka n'ukwanga ibibi. Kubaha Uwiteka n'ukwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro n'akanwa k'ubugoryi n'inzira y'ibibi nibyo nanga. Iryo jambo uraryumvise neza ngo kubaha Uwiteka n'ukwanga ibibi. Ntabwo kubaha Uwiteka ari idini, ahubwo n'ukwanga ibibi. Bigaragara ngo twubashye Imana, ntabwo twemera gushukwa. Nta muntu wubaha Imana uhabwa impongano ngo ajye gushinja mwene si inyuma ngo yemere, ngo ajye kwita umuntu umwicanye atarabonye amena amaraso ngo amushyireho ibyo atakoze. Umuntu wubaha Imana ntibashobora kumuha impongano ngo yice ngo yemere. Ntabwo ati ndaguha iki gihumbi, ndaguha 100 ujye kugirira nabi mugenzi wawe ngo yemere. Kubaha Uwiteka n'ukwanga ibibi. Na Yosefu twamuvuzeho yubashye Imana kuko yanze kumvira ibyo nyirabuja mubwira byo gutukisha Imana. Saduraka na Meshake na Abedenego bubashye Imana kuko banze kumvira icyifuzo cya Nebukadineza ngo bajye kuramya ikigirwamana yari yashinze mu kibaya cya Dura. Niko bimeze abubaha Uwiteka naho bagaragarira banga ibibi. Ntiwababwira ngo bajye kujya gusahura ibitari ibyabo ngo bemere. Ntiwabashyiramo kujya kumena amaraso atariho urubanza ngo bumvire iryo jwi. Ibyo ntibishoboka. Abubaha Uwiteka naho bagaragarira banga ibibi, bityo bigatuma bahesha Imana icyubahiro. Imana idufashe cyane. Ijambo rya nyuma ngira ngo mvuge Imana, umuntu wese aba yavuga ati nanjye Mana unshoboze kukubaha, nanjye nshoboze kukumvira, nshoboze guhesha icyubahiro, nzabashe kugira iherezo ryiza. Ijambo nsoma rya nyuma rero riri mu gitabo cya Yobu igice cya 36 umurongo wa 10 n'uwa 11. Yobu igice cya 36 umurongo wa 10 n'uwa 11. Nimara kwasoma turasenga Imana, maze Uwiteka agira icyo akora ku mitima y'abanteze amatwi. Umuntu wese unyumva ndamwifuriza kwifuza kubaha Imana. Twasomye ijambo ryiza ryatubwiye mu gitabo cya Zaburi ya 19 umurongo wa 10 kugeza 12, ari wo wakenewe kugeza 11, aho twasomye ijambo ngo kubaha Uwiteka ni guhora Uwiteka ryose. Amateka y'Uwiteka nayo ukuri nayo gukiranuka rwose, ngo bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu, naho yaba izahabu nziza nyinshi. Biryohera kuruta ubuki n'umushongi w'inyagutonyanga. Maze wa murongo wa 12 ngo kandi nibyo bihana umugaragu wawe kubyitondera, harimo ingororano ikomeye. Amen. Ndayamusome rya jambo rya nyuma ryo mu gitabo cya Yobu igice cya 36 umurongo wa 10 n'uwa 11. Ku murongo wa 10 handitswe ijambo ngo kandi iziburira amatwi yabo ngo bumve ibyigisho. Imana igira impuhwe rero, nubwo abantu baba bari mu byaha, nubwo abantu baba bararindagiye barapfapfaniye mu bibi,
ngo iziburira amatwi yabo ngo bumve ivyigisho. Birashoboka ko nawe yazibura amatwi yawe ngo wumve ibyo mvuga, bityo ukaba wafata umwanzuro kandi Imana ikakugirira neza. Ndagira ngo uyu murongo wa 10 nongere ngusubiremo. Kandi iziburira amatwi yabo ngo bumve ivyigisho, ikabihanangiriza kuva mu byaha. Ngiki cy'Imana yihanangiriza abantu bagomba kwitaho cyane, ikabihanangiriza kuva mu byaha. Amena. Iratwihanangiriza kutishingikiza ku madini dusengeramo, iratwihanangiriza kuva mu byaha. Umurongo wa 11 ngo nibayumvira, ubundi kuyumvira niko kuyubaha, ngo nibayumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza, bakamara n'imyaka yabo mu byishimo. Nibayumvira bazamara iminsi yabo baguwe neza. Nibumvira Imana bakava mu byaha bagakora iby'Imana ishaka, bazamara iminsi yabo baguwe neza, bakamara n'imyaka yabo mu byishimo. Mbese urashaka kugubwa neza, va mu byaha, umvira Imana uve mu byaha. Urashaka kugubwa neza, reka kwifuza kubi, ahubwo ushaka kwifuza kwiza. Gira icyifuzo cy'icyo wakora kugira ngo uhabwe ubugingo buhoraho. Nta kindi wakora uretse kubaho Uwiteka. Rero ngo dusenga Imana, Imana idushoboze kumvira ubutumwa duhawe. Imana itugire neza, ikwito nanjye nyiteho, idushoboze kuyubaha. Nituyubahisha imitima yacu n'ubugingo bwacu bwose, izatwitaho. Twamaze kumenya ko kubaho Uwiteka ari isoko y'ubugingo, ndetse ngo umwubashya azahora haze, ngo ntabwo azagerwaho n'ibibi. Imana ishoboze kuyubaha, ibibi bimbe kure. Imana igushoboze kuyubaha, ibibi kube kure. Mushikiranye nteze amatwi, mwene data nteze amatwi, ubaho Uwiteka agutegurira ejo hazaza heza. Ubaho Uwiteka wa mugabo we, wa mubyeyi we, ubaho Imana nayo igutegurira ejo hazaza heza, si ibyo guzaguhe n'ubugingo buhoraho. Imana itugire neza, Imana itutabare, Imana idushoboze, ko ntitwabyishoboza ariko nibidushoboza tuzabikora. Mureke dusenga Imana. Mana data twese oraho, ndagushimye mu izina rya Yesu. Urakoze cyane kubwira ijambo ukunze ko mvuga. Tanga imbaraga kubaryumvise, umuntu wese ahirimbanye kukubaha atari idini nsa. Dushoboze kugambira ibyaguhesha icyubahiro. Twamaze kumenya ko marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Bigaragara muri iyi minsi abantu barugarijwe n'icyorezo cya corona, icyorezo cya coronavirus. Bibaza bati twakora iki? Ariko turamutse tukubashye icyorezo wagica intege. Dushoboze rero kukubaha. Hishurira abazungu kwibanga ryo gukira iki cyorezo ari kukubaha. Hishurira abirabura bose kwibanga ryo kugira amahoro ari kubaha Uwiteka. Hishurira abasore n'abakobwa ko mu gakungu nta mugisha urimo, ahubwo kubaha Uwiteka ari isoko y'ubugingo, kandi kumwubashye azahora haze. Ibyo bihishura umuntu wese. Nyamuneka dufashe dushoboze kwera imbuto zikwiriye abihanye, kugira ngo tuguheshe icyubahiro. Fasha buri wese wumvise ubutumwa, izina ryawe niryubahwe. Nyamuneka gushyira mu bikorwa ubishoboze buri wese ubyifuza. Kandi Imana turinde imigambi mibi, ko twamaze kumenya ko mu mitima y'abantu hamwe imigambi mibi, hakabamo guheheta, gusambana, kwiba, kwifuza kubi. Ibyo biturinde, uduhe kwifuza kwiza, twifuze kumenya icyo twakora ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Ndagushimiye kunyumvise, dukore nk'uko ushaka. Senze nizeye izina rya Yesu. Amen. Amen.